Ikaze kuri Lisi France Lifestyle mumeze mute nizere ko muri amahoro ndabakiriye cyane kuri Lisi France Lifestyle muri sanga karibu cyane hano buretse ari sanga kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo ukomeze ushyigikire ibiganiro mbagezaho kandi mukajya ucikanwe n'ibintu tuzakomeza kungurana ibitekerezo udutips tw'ubwenge twige guteka duhane ibitekerezo kwiga ntibijya bishira kwiga iby'ubuzima busanzwe muri rusange. Uyu munsi tugiye kureba hamwe uburyo umuntu ashobora kwita mu maso cyangwa se nizihe steps umuntu ashobora gukora kugira ngo yite ku ntuza. Abantu benshi muri rusange tumenyereye koga mu maso ugashyira agasabune ubundi ukisiga ikoto mu maso hop bikagize. Hari abo bihira abantu mukunda rwose nimba uri umuntu bambaka mbonero no kuvuga ati nimba umuntu ubaye utarwaye ibiheri Imana shima Imana nimba utarwaye ibiheri mu maso wisiga ukavazarine kawe cyangwa se tuvuta dusanzwe bikaguhira dushima Imana. Ikindi abantu dufite uruhu rukomeye cyangwa se abantu bafite uruhu rwose rwananiranye dukunda kurwara ibiheri, abantu bafite uruhu rw'amavuta, abafite impu zihindagurika umva ibibazo by'uruhu ni byinshi mu maso, ariko uyu munsi tugiye kureba hamwe ko twakora steps ushobora gukora rwose zikagufasha kugira ngo ukomeze kugira itoto twiteho mu maso. Umuntu w'ifite rwose yameze neza mu maso ugaragara neza bote abari na bote urumva tukomeze twiteho. Utararwaye n'ibyo bintu rwose ushobora kugukoresha, ni byiza cyane gusukura uruhu, kwita ku ruhu ni byiza cyane bituma umuntu akomeza kugira uruhu rugakomeza kuba neza cyane. Reka mpere nka mu gitondo tuvuge urabyutse ujye ukaraba mu maso. Ni ngombwa gukaraba mu maso inshuro ebyiri, ukora round ebyiri ukaraba mu maso bituma uruhu rugira rwose uruhanagura neza cyane. Inuza ikindi ugomba gukora ni uguhitamo isabune igendanye n'uruhu rwawe. Hari abantu tuba dufite impu ziri complex cyangwa se zigize, nimba rwose wisiga igikotoro cyawe kikaguhira shima Imana, nimba wisiga rwose nta bintu byinshi bigusaba shima Imana, ariko hagiye ari ngombwa ko umuntu aba akeneye n'inzozi rwose hari ubundi aba akeneye kugira ngo uruhu rukomeze runoge cyangwa se rukomeze rugire itoto, uruhu rukomeze rusa neza. Step ya kabiri ukoresha tona ni iki? Tona ni intuza, ni amazi yo umuntu akoresha ahanagura mu maso. Urabona ko nubwo umaze gukora mu maso ariko hari igihe hari imyanda iba yasigaye ku ruhu, niyo kamara kwa tona iza guhanagura neza uruhu. Video narikoze ndi gusobanura akamaro ka tona, wajya kureba muri ntuza ndashyira link muri description waza kujya kureba akamaro ka tona na tomato. Hari na tona umuntu ashobora gukoresha naturelle, aji ya kokombure ugasukamo utudukiye igufasha nawe mu maso, cyangwa aji ya karoti. Ni nyinshi umuntu ashobora gukora aho naturelle, ariko ari igihe umuntu afite nk'ibibazo by'intuza by'uruhu rwose ari ukenewe intuza ziba zifite amaside n'ibindi bintu bifasha gukiza ntuza uruhu bishaka gufasha. Impamvu ugomba gukoresha intuza za tona ishobora gufasha cyane. Iyo umaze gukoresha tona rero ni iyihe steps ukuraho nk'uko no kumanywa. Umaze gukoresha tona, hari igihe umuntu aba akeneye utuntu tw'uduserumu mu maso rwose. Hari ubuserumu bufasha kugira, hari serumu nyinshi, hari serumu umuntu ashobora gukoresha mu gitondo cyangwa se ukoresha nimugoroba kuko ku manywa haba ari intuza, kuko ku manywa haba ari izuba. Hari serumu umuntu ashobora kwirinda gukoresha ku ntuza. Iyo umuntu aguze serumu ugomba gusoma ukareba niba handitseho ku manywa cyangwa se nimugoroba ukamenya uburyo ikoresha. Ngiye iyo maze gukora mu maso nkoresha ntuza amaserumu. Hari amaserumu nagiye nawe mbasobanuriraho, wajya kuri video kugira ngo usobanukirwe. Niyo mpamvu nawe ugomba guhitamo serumu zigendanye n'uruhu rwawe kugira ngo zigufashe cyane. Hari serumu zikiza ibiheri, hari serumu zituma uruhu rubalance uruhu nka kuno rugira ruproduce amagress mu maso, cyangwa se umuntu aba yatutukanye mu maso bikabalancinga. Ikindi hari serumu zituma zikesha, hari serumu z'inkovu, hari serumu zituma umuntu akira mu maso. Ni nyinshi cyane, niyo mpamvu ugomba guhitamo serumu igendanye n'uruhu rwawe kugira ngo ikibazo ufite mu maso kugira ngo zigufashe cyane. Wamara gukoresha utwo duserumu ku manywa, umuntu agomba gukoresha vitamine C. Vitamine C ni nziza cyane kuyikoresha ku manywa, kugira ngo igufashe nayo ntuza. Hari nk'ubutibe bufasha gukiza ibiheri tugashyiraho iyo ugafite, nabwo ugomba kureba niba handitse ugakoresha ku manywa cyangwa se ugakoresha nijoro kugira ngo uhitemo iyo ugafite ari gukoresha ku manywa ugashyiraho. Wamara gukoresha serumu ushyiraho gatibe ntuza, ushyiraho akantuza amavuta mu maso. Amavuta mu maso nayo uhitamo ntuza amavuta agendanye n'uruhu rwawe kugira ngo bigufashe.
hari amavuta nabwo yagenewe bitewe n'ibiyakozwemo cyangwa iki. Hari amavuta nayo yagenewe gukoreshwa mu gitondo, hari amavuta ya ku manywa, amavuta yagenewe gukoreshwa nimugoroba. Ugomba gusoma mu gihe waguze amavuta kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza uko aya mavuta akoreshwa ku manywa cyangwa se akoreshwa nimugoroba. Biradufashe cyane. Niyo mara gukoresha amavuta ku munsi ugomba gukoresha SPF. Nakoze video mbasobanurira SPF nawe wajya kureba ntuza ama video nagiye mbivuga ibintu byerekanye n'uko cyane bivugaho cyane. SPF ni sun protection cyangwa se creme ituma twirinda imirasire y'izuba, kuko izuba ntabwo ari ryiza cyane ku ruhu, ryica uruhu cyane. Koresha SPF buri munsi bikaba muri routine yawe. Uko ubikoresha ugomba gukoresha, ni myiza gukoresha SPF. Ubundi niba uri umuntu wimakiye ugashyiraho makiyaje, kwimakiya rwose nabyo ni sawa, ariko utimakiya ntacyo biba bitwaye. Ubundi ugategera ukisiga neza cyane. Cyangwa se nimba ari umuntu ufite ntuza hari amavuta nawe yabugenewe abantu bakunda gusiga ku ntuza ku maso, ariko hari abantu bakunze kuba bafite wenda nko munsi y'amaso h'umukara. Hari amavuta agiye abigenewe, ariko wongeye ko nta mukara mfite, ariko ubaye ufite umaze kwisiga neza, ubaye ufite ayo mavuta usiga hasi y'amaso gutya cyangwa ku maso wayakoresha. Ubundi ntibagiwe kwisiga rwose ako kabazene kawe kunuza ku munwa ni sawa cyane, gatuma umunwa nawe ugira ikindi. Rwose mu gihe wisiga ugomba gusiga neza, ko wasize mu maso ugomba no kumanuka ku ijosi ukagira no ku matwi hose n'inyuma yaho, kugira ngo nimba usa mu maso bigombe gusa no mu ijosi. Hari abantu usanga bose bafite mu maso ugasanga ntibisa no mu ijosi, ugasanga amabara atandukanye. Niyo mpamvu kwisiga neza mu maso ugomba kugira no mu ijosi ni sawa cyane. Wamara kwisiga neza ukimakiya, ukunda makiyaje. Ikindi kudakunda makiyaje ntimakiye intuza nijoro nabwo utavuga nimakiye ku munsi nimakiye ndatashe ngiye gukora amaso. Ugomba gukoresha demakiya utashe kuyibona, ushobora no kubanza gukuraho intuza. Ucyo hari amarubire nayo abantu bakoresha bari kwidemakiya no kwikuraho makiyaje. Bigufasha kubanza gukora makiyaje neza, uruhu rukaguma nk'uko rwari rumeze. Ubundi ugatangira gukaraba mu maso. Gukaraba mu maso nabwo ugomba gukora mu maso ukora round ebyiri kugira ngo making sure ko makiyaje wari ufite nazo zashizeho ntuza rwose. Niyo mpamvu akwiye neza nimugoroba, naho umuntu akwiye gukaraba mu maso neza kugira ngo making sure ko naho hakeye. Wamara gukora mu maso nabwo ugatangira gukoresha tona nayo ugomba gukoresha tona yabugenewe gukoresha nimugoroba cyane. Ahanini ubundi ubuntu bw'ubwenge bukora, cyangwa se utuntu two mu maso dukora ubwenge dukora nijoro rwose nimugoroba. Niyo mpamvu nk'abantu bago bisiga nk'amavuta y'intu, ko nta hantu umuntu ari buhure n'izuba. Niyo mpamvu nk'abantu bisiga ibintu bitukuza cyane mwagwe kwikoresha nimugoroba, kuko nta hantu buhure n'izuba. Izuba ryica uruhu. Urumva umuntu akoresheje ibintu birimo hydroquinone byica uruhu kurushaho iyo wagiye kuzuba. Niyo mpamvu ufite utuntu tw'ubwenge ugomba kujya udukoresha, utwo dukreme, utwo dutibe twose ugomba kudukoresha nimugoroba, ntaho uri buhure n'izuba. Numara kugera rwose ukaraba neza mu maso nimugoroba, ushobora gutangira ugashyiraho iyo tona. Namara kwishyiraho neza wihanaguye neza, ugakoresha intuza utwo duserumu. Umuntu ufite uduserumu, amaserumu wakoresha mu maso nimugoroba ushobora kuhakoresha neza rwose. Ushobora kuba ufite nk'amaserumu, umuntu ashobora gukoresha amaserumu atatu atandukanye icyarimwe, ukayakoresha icyarimwe bitewe n'ikibazo ufite mu maso cyangwa se n'icyo ushaka kugeraho. Ushobora kuyakoresha nta kibazo. Ubundi nkuko mu gitondo mushaka gukoresha vitamine C umuntu ayikoresha ku manywa, ntabwo ukoresha nimugoroba. Ikindi bintu byo kugenda usobanukirwa ugasoma ati ubuntu bakoresha ryari n'ibyo mpamvu umuntu agomba kugenda kumenya information nyinshi zitandukanye. Wamara kugira rwose gushyiraho ubwo tuserumu umuntu akoresha mu maso, ushobora gutangira gushyiraho ako gakreme nako gakreme ko dutibe. Ushobora gupakira mu maso natwo. Hari nk'amavuta utwo dutibe umuntu afite akoresha ku manywa na nimugoroba, nta kibazo ushobora kudukoresha. Wamara kudukoresha natwo ukagira. Ubundi ugashyiraho creme yawe, amavuta ya nimugoroba ukunda gukoresha mu maso nayo arafasha cyane, ni byiza cyane. Ubundi warangiza ukongera gushyiraho amavuta yawe wakoresha. Umuntu ufite amavuta akoresha ku maso akashyiraho no ku munwa ukahidratinga uruhu. Hari izindi step zindi ebyiri z'ingenzi abantu benshi badakunda gukora kandi bakwiye gukora rwose ni sawa cyane. Ntuza gukora scrub cyangwa exfoliating no gukora mask. Nzabakora video comparison ya ntuza. Hari mask ziri cream, hari mask nazo ziri sheet cyangwa zimeze nk'impapuro. Nazo nzakora video nkora comparison y'uko zikoreshwa cyangwa n'akamaro kazo, kugira ngo mujye duhitamo neza, cyangwa se uko uzikeneye ajya amenyamo izo guhitamo. Ntuza gukora mask cyangwa no exfoliating. Gukora scrub cyangwa exfoliating ni iki?
nko kunetwaya uruhu ebana ukagiramo profondement cyangwa se sinzi mu gifaransa mu kinyarwanda umuntu avuga gutera ebana byimbitse kugira gusukura uruhu bwo mu maso byimbitse cyane nuza exfoliate ni nyinshi n'ubwoko bwinshi butandukanye ushobora gukora mu buryo bw'inaterero ugakoresha isukari ugakoresha cafe n'ibintu byo byinshi ushobora gukora scrub kugira ngo woge mu maso neza cyane. Scrub umuntu agakubikoresha kabiri mu cyumweru bihagije ni ntuzane steps zigufasha kugira ngo uruhu unetwaye uruhu byimbitse cyane. Ntuza gukora mask mu maso nabyo ni byiza bituma uruhu rworoha binetwaye uruhu arimo gukora mask ni byiza cyane byhydrating uruhu rutuma uruhu rworoshye mu maso umuntu akoze mask uruhu rwose ruba rusukuye neza. Mask mu maso nabwo umuntu akwiye kubikora kabiri mu cyumweru ni byiza cyane. Izo suku umuntu akwiye kugira. Hari umuntu ushobora kuba ati ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa, hari igihe biba ari ngombwa. Murabona ko rwose umuntu aba yiriwe hanze ayo mavumbi n'ibiki byose hari igihe uruhu rwe ni ngombwa ko umuntu arwoza neza ukajya hano niyo wumva arimo gutinda kabiri mu cyumweru urumva ni ukuruharira ko ati uyu munsi ngiye kwita ku ruhu ndugire rwoze neza ndugire ntago nuko nyine kugenda buke ukarwoza neza ukahanagura neza cyangwa se ugakora iyo mask ugakora scrub ibintu bituma rwose uruhu rukomeza kumera neza rugira bisukura uruhu bigatuma uruhu rworoha bigatuma uruhu rukomeza kugira itoto bigakiza ikindi kandi niba ari nk'umuntu ari tuba turwaye nk'ibiheri bigasaba ko iyo scrub ikora kugira ngo izo ntuza ziba ziriho byose biba byagiyeho umuntu abyikureho. Igihe umuntu abaza mu cyumweru yinde mu yimake n'ibiki byose ugomba gukora scrub ugakora ntuza na mask kugira ngo bigufashe. Nzabakora video mbabwira ntuza mbere kuko scrub ushobora gukora scrub cyangwa exfoliating uruhu ubundi bizabasaba cyane. Nizere ko iyi video ikomeje kugira kubagisha ibintu byinshi bitandukanye dusobanukirwe turiga ntago kwiga ntibizashira ugomba kwiga dusobanukirwa ikindi tukagendana n'ibigezweho rwose tugomba kujyana n'ibigezeho muri iki kinyejana turimo. Ibigezweho ni byinshi tugomba kumenya tugasobanukirwa tukiga tukamenya. Nabashimiye cyane mukomeje gukurikirana channel Receive France Lifestyle kanda subscribe no butarayikandaho inkunga yanyu irakomeye cyane mbaye mbashimiye. Ikindi ntibagirwe kurayikinga nimba iyi video hari cyakwigishije cyangwa share nimba ari nk'umuntu ukeneye wagira wakora sharing. Ndabashimiye Imana amahoro ikomeze barinde video nyinshi ndaje nzibagezeho. Ciao bisous.